turabasuhuza mu izina rya Yesu. We greet you again in the name of Jesus. Imana ibarinda aho muri. May the Lord continue to protect you wherever you are Imana ibakomeze muri ibi bihe. and strengthen you during this time. Mukomeze kwizera Imana. Continue to believe and trust in the Lord Aho muri wherever you are. nizeye ko mukomeje gusenga. I know that you have kept in prayer. Igihe Imana izemera kuko duhura Time will allow when we will meet tugakora amateraniro nk'uko bisanzwe. and fellowship like we used to do. Nizeye ko tuzaba turi imiriro yaka. I believe that we shall be fiery Kuko twabonye umwanya wo kwiherera, because we had time to retreat umwanya wo gusenga. and time to pray. Hari ijambo nkunda kubabwira There is a word I love to tell you, ryanditse mu Baroma written in the book of Romans, ibice 8 n'umurongo wa 28. chapter 8 and verse 28. Aravuga ngo kubakunda Imana byose byifataniriza hamwe. And today that love the Lord, everything works together. Nubwo byaza ari bisa naho ari bibi, Even when things may not be good, iyo bishitse kubakunda Imana byifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. when they come to they that love the Lord, they come together to bring good. Yego nzi kuko twatakaje byinshi mu mirimo twagombaga gukora. I know we have lost so many things Hari gahunda nyinshi zasubitswe, and we could not follow the schedules. hari ibyo twari twarateguye tutabashe gukora, There are things that we could not do. ariko hamwe n'ibyo twabonye umwanya wo gusoma no gusenga. Together with that, we got time to pray and read the word of the Lord. Turabakunda We love you kandi mu by'ukuri turabasengera and we pray for you always. kuko ni Imana yaduhamagariye. That's what God called us to do. Reka dusenge. Let us pray. Urakoze Mwami kubw'ijambo ryawe tugiye kumva, ushoboze buri muntu wese kugira ngo naryumva rimusubize mu imbaraga, ritugire basha kuko ijambo ryawe riduhindura umunsi ku wundi. Nanjye ugiye kurivuga Mwami, mushoboze kugira ngo nivuge kuko bikwiriye, ni mu izina rya Yesu. Amen. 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 Mu gitabo c'Abaheburayo, The book of Hebrews, Abaheburayo the book of Hebrews, ibice 4 chapter 4 umurongo waho wa 14. and verse 14. Ibice 4 Chapter 4 umurongo wa 14. and verse 14. Turacari muri bya bihe bya Pasaka. We are in the time of Pascha. Turacari tuvuga Yesu wanesheje urupfu. We are still talking about Jesus that overcame death. Turacari tuvuga Yesu uri kumwe natwe, uzahorana natwe. We are talking about Jesus who is with us, who will keep with us. Bibiri iravuga ngo amazina yose ashobora kwibagirana, And the Bible says that all names can be ariko forgotten, izina rya Yesu rizahora ririmbwa iteka ryose. but praises will be unto the name of the Lord Bibiri forever. iravuga ngo amazina yose azapfukamira iryo zina, All names will bow down to the name of kandi Jesus. buri rurimi rwose ruzatura ko Yesu ari And umukiza. every tongue will confess that Jesus Christ is the Uyu Lord. Yesu wazutse mu bapfuye duhaye This is tuvuga. Jesus who resurrected that we're talking about. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Nta kintu kinezeza umutima w'umukristo nko kuvuga izina rya There Yesu. is nothing that pleases the heart of a Christian Iyo like talking tuvuga about the izina name rya Jesus. Yesu n'abadayimoni barahunga. When we mention Jesus, the demons flee. Iyo twatura imbaraga za Yesu Satani arahunga. When we confess the power of Jesus, the devil runs away. Ibice 4 umurongo wa 14 Chapter Abaheburayo. 4 and verse 14 in the book of Hebrews. Nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru, ari we Yesu umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizera tukabyatura. Therefore, since we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast to our confession. Umutambyi mukuru, The high priest, umutambyi utameze nk'abandi the batambyi, priest that is not like any other priest, umutambyi wasatuye ijuru, the priest that went to heaven, umutambyi wageze ikuzimu akanyaga Satani funguzo. the priest that took captivity captive and got the keys from the devil. Uwo ni umutambyi ukomeye cyane. He is the great high priest. Hari imbaraga zo kumwatura. There is power in confessing him. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Yagiye mu ijuru, He went to heaven. ntabwo yaheranywe n'ikuzimu. He did not die only. Uwo ni Yesu duhaye tuvuga. That is Jesus we are talking Uwo ni about. Yesu umwana That w'Imana. is Jesus, the Son of Ngo God. dukomeze ibyo twizera tukabyatura. Therefore, let us hold fast to our confession. Dukomeze ibyo twizera tukabyatura. Let us hold fast to our confession. Niki wizeye muri ibi bihe? What have you believed during such time? Ndakubwira ngo izera imbaraga z'umutambyi mukuru. Believe in the power from the high priest. Ubushize narababwiye ngo umutambyi abandi batambyi bajanaga ibitambo bakagenda rimwe mu mwaka.
previous I told you that other priests would take the sacrifice and go there once a year. kandi bagendaga bafite ubwoba, And they would go fearing. bagendaga bazi kuko bishoboka kuko batagaruka. They would know that perhaps they can come back or not. Niyo mpamvu babazirikaga ibintu bimeze nk'inzogera ku maguru, They would tie ropes on their legs. kuko uwagwagayo barakururaga. Because whoever would fall, they would bring that person through Ariko the ubu ropes. dufite umutambyi ukomeye, But now we have the great high priest. ni grand sacrificateur, ni souverain sacrificateur, We have the great high priest. ari iburyo bwa data. He's at the right hand of the Father. Haleluya. Hallelujah. Ibyo bituma dukomera, That strengthens ibyo us. bituma twatura ubutsinzi, That makes us confess ibyo victory. bituma ngenda ndafite ubwoba That makes me to believe without fear. kuko mfite umutambyi, Because I have a high mfite priest. umutambyi umvugira ku I Mana, have a priest that talks and intercedes mfite for me. umutambyi wasatuye ijuru akaba ari iburyo bwa data. He opened the heavens and is at the right hand of the Imana Father. ishimwe cyane, Praise be to the Lord. Imana ihimbazwe cyane. Hallelujah. Munyemerere turebe mu Banyefeso, Allow me to go to the book of Ephesians. munyemerere turebe mu Banyefeso. Allow me to go to the book Turavuga of uyu mutambyi Ephesians. ukomeye We are talking about a great kugira high ngo priest, akomeze umutima so wawe, that he may strengthen our heart arinde ubugingo bwawe and protect our muri ibi lives bihe bisa naho in the bikomeye. times that are not easy. Urwandiko Pawulo yandikiye The Abanyefeso, letter to the Ephesians by Paul, igice cya mbere n'umurongo wa 19, chapter 1 and verse 19. yashakaga kuvuga kuri uyu mutambyi uri iburyo bwa He data. wanted to talk about the great high priest at the right hand of the Aravuga Father. ngo mumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye, kuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Umurongo wa 20, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Kandi yamuhaye gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutware waryo usumba byose, naryo ribe umubiri we ushitse kandi ushikirwamwo na byose. Haleluya. Hallelujah. Uwo niwe mutambyi ngira ngo tuvuge muri aya That's masaha. the great high priest we want to talk about. Ndagira ngo ngukomeze ahuri, I want to strengthen you. ndagira ngo nkubwire ngo uve mu bwoba, I want to tell you, leave the ways of fear. kuko dufite umutambyi uruta Mose. Because we have a priest that is higher than Moses. Mose yari umugabo ukomeye cyane, Bibiliya iramurata, Moses was a great man praised in the Bible. ariko hari igihe yananirwaga. But there are times when he would Iyo fail. babaga ku rugamba hari igihe yananirwaga, Times on the battle, sometimes he would fail. abantu bakaza bakamushigikira, And people would just support his bagafata, hands. umwe agafata ukuboko kumwe undi agafata One ukundi, would get one hand, another one the other amaboko hand. akirirwa azamuwe. And then they raised his Uko hands. amaboko yabaga azamuwe As the hands would be raised, niko yahoraga, niko yaneshaga. then there would be victory. Bananirwa amaboko yasubira But hasi, when the hands would come down, kuneshwa kukaba then the kubagezeho, victory, they would be defeated. abanzi bakabishima And hejuru. then the enemies would defeat Uyu them. nawe yari umutambyi, He was also a priest. ariko Kristo umwana w'Imana But Jesus, the Son of God, ari iburyo bwa data, seated at the right hand of ni the Father, umutambyi uruta abatambyi he bose. is the great high priest. Bibiliya iratubwira ngo, And the Bible is saying, Pawulo yandikira Abanyefeso, Paul was writing to the aravuga ngo Ephesians, ndashaka kuko mumenya ubwinshi bw'imbaraga zayo. that I want you to know the immeasurable mercies. Ubwo bwinshi bw'imbaraga ze ntibugira akagero, And his mercies are immeasurable. kandi izo mbaraga yaraziduhaye, And that power he has given to us, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye. as he exercised in Jesus Christ when he rose him from the dead. Kristo ntabwo yaheranywe n'ikuzimu kubw'imbaraga z'Imana zari muri we. Jesus arose from the dead by the power of the Holy Spirit in Izo him. yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, As he arose him from the dead, ikamwicaza iburyo bwa data, and he made him sit at the right hand of the Father ahantu ho mu ijuru. in the heavenly places. Umva umutambyi wacu ahari. You see where the great priest Ubushize is. narababwiye ngo yanesheje Satani, The previous I told you that he overcame the abwira devil. abigishwa ngo naneshe, mfite ubutwari mu ijuru, mfite n'ubutwari bwo ku isi. And he told the disciples
disciples that have overcome the devil. I have authority in heaven and on earth. haleluya Hallelujah. dufite umutambyi ukomeye bene We data have the great high dufite priest. umutambyi ukomeye da We have bene the data great high priest. ngo yamushize hejuru y'ubutware bwose That he has given him power above each and every power. oh Mungu asifiwe sana Hallelujah. yamushize hejuru y'ubutware He has bwose given him power above every power. umutambyi wacu ari hejuru y'ubutware bwose Our great priest is above each and every ngo authority. n'izina ryose rivugwa uretse muri iki gihe gusa ahubwo no mu gihe kizaza And he has a name above each and every name for now and for the years to uwo come. ni umutambyi uriho none wabayeho uzahoraho iteka ryose That is the high priest that is there today, that has been there, and he will live forever. uwo mutambyi ukomeye ubutware bwe natwe ngo yarabuduhaye That high priest has released that authority unto us. bibiliya avuga ngo kandi yamuhaye gutwara byose ibishyira munsi y'ibirenge bye And the Bible says that the Lord has given him all things, and all things are under his feet. reka nkubwire ngo ufite umutambyi mwene data Let me tell you, you have a high priest, my ari brother. iburyo bwa data He's seated at the right hand of the Father. ntiyemera kuko n'amakosa yawe amenyekana kuri He will data not allow your mistakes to be known before God. kuko amaraso ya yesu niyo yagucunguye yagukuye mu buretwa bwose Because it's the blood of Jesus that saved you and took away from all sin. amaraso ye ntameze nk'amaraso ya abeli His blood is not like the blood of Abel. amaraso ye ni amaraso y'agaciro His blood is so precious. ubushize narababwiye ngo umwenda wari ukingirije ahera hahera And before I told you that the cross of separation, yesu yaravuze ngo byose birarangiye when Jesus said all is finished, ibyaha byawe n'uburetwa bwawe n'intege nke zawe n'indwara zawe umwenda watabutsemo kabiri kugira ngo ugire akise yo kugera ku mutambyi ukomeye all your sins, all your weakness, all your iniquities, when Jesus said it is finished, the cross of separation finished everything so that you may access God. amen amen Hallelujah. kandi yamuhaye gutwara byose And he has given him to have authority ibishyira over munsi all things. y'ibirenge bye And everything is under his feet. imugabira itorero And he has given him the church kugira ngo abe umutwe so w'itorero that he may be the head of the church. imana ihimbazwe cyane Praise be to the Lord. dufite umutambyi ukomeye We have the great high priest. dufite umutambyi We ukomeye have the great high priest. utamba ibitambo byawe byose uko wabizana imbere y'imana Whoever sacrifices all your sacrifices yesu as you bring before the Lord. arabyakira Jesus received the yesu sacrifice. arabyakira Jesus receives all the uhumure sacrifice. ukomere cyane Be strengthened and be uhumure comforted. ukomere cyane Be comforted and have strength. hari irindi jambo nabonye There is another word I want to share with ijambo you. nabonye turarishaka hano mu gitabo cy'abaheburayo nanone We will get it from the book of Hebrews. ni ijambo rivuga ngo yesu nk'umutambyi ukomeye That says Jesus as the great high priest yabaye umuhuza yaduhuje n'imana that mediated us with God. haleluya Hallelujah. yaduhuje He n'imana reconciled us with God. yaduhuje He n'imana data reconciled us with God. ntabwo Father. twaraba We were not children. yohana yaravuze ngo bakundwa ubu turi abana b'imana John said that, beloved, we are now children of God. bakundwa ubu turi abana That b'imana beloved, now we are children of turi God. abana b'isumba byose We are children of the Most High God kubera umutambyi ukomeye because of the great high kuko priest. yaduhuje n'imana Because he reconciled us with God. abaheburayo nanone Hebrews, the book of Hebrews again, je umunani chapter 8, ibice umunani umurongo waho wa gatandatu chapter 8 and verse 6. umunani gatandatu 8:6. haravuga ngo ariko none umurimo yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta ayabo. But Jesus has now obtained a superior ministry, Yeah. and to that degree he is the mediator of a better covenant, which has been established on better promises. uyu mutambyi yabikoze rimwe gusa This high priest did it once ubwo yanesheje urupfu. when he overcame death. ni umutambyi uruta abatambyi bose, He is the great high priest. souverain sacrificateur, He is the sovereign high priest. yaduhuje n'Imana. He mediated us with God. ariko
umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo. But Jesus now has obtained a superior ministry, and to the degree he is a mediator of a better covenant, kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta yaho, which he has established on better promises. amasezerano y'amaraso ya Yesu. The promises of the blood of umuririmbyi Jesus. yaravuze ngo iyo tubonyeho amaraso ya Yesu When the blood of Jesus is seen on us, ngo ntabwo akiducira urubanza rubi he doesn't judge us kuko ari umutambyi uruta abatambyi. because he is the great high priest. tubirebye muri Timoteyo wa mbere, When we go to Timothy, 1 Timothy, Timoteyo wa mbere arabitubwira neza. 1 Timothy speaks about it well. ni ibice bibiri, Chapter 2, ibice bibiri, chapter 2 umurongo waho wa 5. and verse 5. kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu. For there is one God and one mediator between God and humanity. Hallelujah. Hallelujah. hariho Imana imwe bene data There is one God kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu. and one mediator between God and humanity. kandi Bibiliya avuga ngo nawe n'umuntu ari we Yesu Kristo. And the man Jesus Christ. Bibiliya avuga ngo yambaye umubiri w'abantu, That he took the nature of man. yiyambuye umubiri w'ubumana, He took away the nature of God. yiyambuye icyubahiro cy'ubumana He took away the glory of God kugira ngo yegere bariya bantu bari hasi cyane mu bubata bw'ibyaha. so that he may humble himself to men that were under sin. uyu ni umutambyi tutazaniye ibitambo kuko ntitwari kubona ibitambo, This is not a priest that we brought sacrifices to because we could not. ariko igitambo cy'amaraso cyakuyeho ibyaha byose. But the sacrifice of his blood took away all sins and iniquity. biravuga ngo kuko hariho Imana imwe gusa For there is only one God kandi hariho umuhuza umwe n'Imana n'abantu. and one mediator of God and humanity. Haleluya. Hallelujah. uwo ni Yesu uri iburyo bwa The data, man Jesus Christ on the right hand of the yabaye Father. umuhuza. iryo ni ijambo rya mbere He mbabwiye, is the mediator. yabaye umuhuza, The mediator. yaguhuje n'Imana, He reconciled us ufite with God. uburenganzira We have the right bwo now kwinjira hera hahera, go access the Holy of Holies ugatamba ibitambo byawe umwanya uwo ari wo wose. and give our sacrifices before God. ntibisaba igihe runaka, ni umwanya wifitiye wowe ugomba gutamba ibitambo And we byawe. can do that all time. Imana ndayikunda cyane. I love God. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Yesu ni umuhuza, Jesus is the mediator. yaduhuje n'Imana He data, mediated us with God. yaduhuje n'umwami w'abami, He mediated us with God yaduhaye Almighty. agaciro tutari He guhabwa gave n'isi. us value that the earth could not give us. Imana ihimbazwe cyane. Praise be to the Lord. munyemerere some 12 nanone muri ico gihe igitabo c'Abaheburayo Let's read again verse 12. 12 umurongo wa 24 haravuga ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano risha, And to Jesus, the mediator of the new covenant, ngo mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano risha. And to Jesus, the mediator of the new ubu turi covenant. mu isezerano risha, We are in the new covenant, isezerano rikomeye cyane, the great covenant, isezerano rituma twirata Kristo uri buryo bwa the data. covenant that we praise Jesus. mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano risha, And to Jesus, the mediator of the new covenant. mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. Which says better things than the blood of Abel. bene data dufite icyo twirata, Brethren, we have something we are proud of. bene data dufite icyo twavuga, We have something we can say. bene data dufite ikidukomeza, We have what strengthens us, nuko ijuru rituzi, is that the heavens know us. ijuru riratuzi. The heavens know us. hari aho Dawudi yavuze ngo nzaryama ndyame rwose niseguye ndyamye mfite amahoro ngo kuko Uwiteka ari kumwe nanjye. David the king once said that I will sleep because I know the Lord is with me. Imana ihimbazwe cyane. Praise the Lord. icyatumye Pawulo akomera muri ruriya rugendo rw'intambara rw'inzitane rw'urupfu agakomera nuko yarazi kuko hari umutambyi ukomeye wapfuye ku bwiwe. What strengthened Paul even when he was going through much trial and tribulation? Because he knew that there is a high priest that knew about him.
icyatumye bari abahungu Shadrake, Meshake na Abedinego bemera bakaja mu muriro nuko bari bazi kuko Yesu ari kumwe nabo. What motivated Shadrach, Meshach, and Abednego to go through the furnace of fire is because they knew that Jesus was with Ni them. nayo mpamvu umwami ngo atumye kuja kureba aba basore ko bakiriho, ngo yabonye umuntu wa kane batayimwe abantu batatu. When the king wanted to know whether the boys were still in the fire, he found another fourth person because God was with them. Aravuga ati umuntu mbonye afite ishusho y'ubumana. And he said, the person that I have seen, the fourth person, looks like the Son of God. Ati ko twoherejemo abasore twatayemo abasore batatu atariko ndabona umuntu wa kane ayugendagendana n'abari abasore atafite ishusho y'ubumana. That don't you remember we put in 3 people, but I see the fourth person who looks like God. Nuko bari bazi kuko umutambyi wabo atabatererana. Because they knew that the high priest could not leave them alone. Hallelujah. Hallelujah. Dufite umutambyi We have a high priest utatureka n'umunsi who n'umwe. will not leave us nor forsake Iyo us. tubabaye ngo ababarana In natwe. pain he is with us. Iyo twishimye yishimana In natwe. happiness he is with us. Aradukunda urukundo rukomeye. He loves us so much. Hallelujah. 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 Niyo mpamvu Dawudi ku rugamba atatinye. That's why David could not fear in Nuko battle. bene se bashatse kumuca intege. Even when his brethren wanted to discourage him. Ariko yaravuze ngo mfite umutambyi uri kumwe nande kandi ndakomeye kuko akomeye muri njyewe. And he said, I am strong because the high priest is within me, and the high priest within me is so Bene strong. datimani himbazwe cyane. Praise be to the Lord. Bene datimani bakomeze muri ibi bihe. May God strengthen you in such Dufite times. umutambyi uri iburyo bwa data. We have a great high priest seated at the right hand of the Twature Father. ubutsinzi. Shall we declare victory? Twature kunesha. Let us declare hope. Byose byararangiye ku musaraba. All is finished on the cross. Amarira yawe yararangiye ku Your musaraba. tears were finished on the cross. Indwara zawe zararangiye ku Your musaraba. sicknesses were healed on the cross. Ubu ari iburyo bwa data. Now he's at the right hand of the Father. N'umutambyi uruta abatambyi He is bose. the greater high priest. Adutambira amasaha He yose. sacrifices for us every day. Ibitambo byawe uko byangana kose biremerwa imbere All y'Imana. your sacrifices are accepted before the Kuko Lord. dufite umutambyi utuvugira ku Mana. Because we have a high priest that intercedes Ni for us. umuhuza w'abantu n'Imana. He is the mediator of men and God Nubwo amaraso yatanze. through his blood. Bene data Imana ibakomeze. May God strengthen you. Komeza mwene so. Strengthen your fellow Mubwire ngo brethren. humura. Tell them to have Dufite comfort, Imana iri kumwe natwe. for they have God that is Turi with them. ubwoko bwatoranijwe. We are a holy nation. Turi ishyanga ryera. We are a chosen race. Turi abantu Imana yaronse. We are a people of Turi God. abantu Yesu yiratana. We have a people that belong to Jesus Christ. Nidukomeza kwatura ubutsinzi. If we continue to declare victory, Nidukomeza kuvuga Yesu wanesheje. if we continue to confess Jesus overcame, Imana ibagirire neza. may God bless you. Mukomeze gusoma Bibiliya. We continue to read the word of the Lord. Ufite umutambyi ukomeye. We have a great high priest, Utaraheranywe n'urupfu. the one that resurrected Uri iburyo bwa data. and is the right hand of the Father. Yaduciriye inzira. He has given us the way, Atwinjiza ahera hahera. and now we can access the Holy of Holies. Imana ihimbazwe cyane. Praise be to the Lord. Kuko yatugiriye neza muri Kristo For he has Yesu. done great things through Jesus Christ. Nimwakire ijambo ry'Imana. Please receive the word of the Lord Nimuhumurizwe n'ijambo ry'Imana. and be comforted by it, Kandi ribakomeze muri uru and may rugendo. it strengthen you. Nubwo wabona umwijima uri imbere yawe, Even when you see darkness before you, ariko ntuwuhanga amaso. but do not see that darkness. Hanga Yesu amaso. See Jesus. Reba Yesu wazutse mu Look at bapfuye. Jesus who overcame death, Kugira ngo ukomere muri uru rugendo so rukomeye. that you may faith filled Imana ibagirire neza. in the journey. Reka dushime Imana kubwira ijambo. God bless you. Bene data bumvishije ijambo ryawe mwami, bagirire neza kubw'urukundo rwawe. Reka bunamura amaso yabo bakurebe kuko uri Imana ikomeye. Reka barebe Yesu wanesheje. Reka barebe data wa twese uri ku ngoma iteka ryose. Ubwami bwawe buzahoraho iteka ryose. Ubwami bwawe ntibufite uzabutsimbura. Uri alfa, uri omega. Reka tukwizere tukwiringire kuko turi ishyanga ryera ab'Imana yaronse kugira ngo twamamaze amashimwe y'imirimo yawe wadukoreye.
mwami Imana buri muntu wese wumva ijambo ryawe ryongere rimusubize mu imbaraga ahaguruka gukorera uko bikwiriye kandi Bibiliya avuga ngo nitumara gukomera ngo dukomeze abandi umara gukomera nawe akomeze mwenese kuko muri uru rugendo tugenda dufashanya kugira ngo tugere ku gakiza Imana yadutoranirije. Urakoze Yesu kuko uri kumwe natwe ni mu izina ryawe dusenze amen. Murakoze cyane bene data. Thank you so much. Mwakira ijambo ry'Imana. Please receive the word of the Lord. Kandi nawe uritange kuri bene so. And secrete it to other people. Uzamubaye umuvuga butumwa. You will be great an evangelist. Shalom, shalom. Shalom. Murakoze cyane. Amen.